None se ibikiko cyari cyo gihe cyuko uza kutubwira ibyakubayeho none udukoze ibiki ako nakambira arongera ati mbega cyokora reka mbabwize ukuri abanyamakuru batiyerekana ibi bijye bibaha isomo ukaruwe ubwo ni ugarubye ugaruwe kuri kamera koko no kutwiyereka kubera ibyago byakubayeho gusa ndagukunda polisan reka tubize izo comment zose cyarimwe imbere na mbere umuntu umva yuko Sabe nta kintu yavuze muri kiriya kiganiro ndamwumva ariko maze kumva ko ari umunyamatiku ushaka amatiku akaba yavuze amatiku Sabe avuga kiriya kiganiro ngiye nakirebye numva ibintu byinshi kandi by'ingenzi mpita numva muharimo nanjye ibintu bindeba sibyo kumva ari kuvuga ati mu myaka amaze nkora nageze kuri ibindi ivuza ko mu myaka iniri imbere nzaba amaze imyaka icumi nkora nzabereka ikintu kinini nzaba naragezeho yego arabwira abantu ati izo smartphone mufite iyi internet igihugu cyaduhaye ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga dufite twabyaza umusaruro ati kandi mbabwira ni umuhamya kubera ko haraho byangejeje umuntu wumvise ibyo bintu nta kintu kirimo ni uko nta kintu kirimo mutwe we yishakira amatiku ni ukuvuga ngo none yagira ngo niba utumva ibintu by'ubwenge yarashubwaje kumva ibyo yisobanura ubu wagira ngo Sabe yaze yavuge byagenze gutya ibyo karaka yavuze si byo karara n'ibyo yavuze ni byo yago si byo ajya muri ibyo ngibyo hari umubishop uriya mubishop bafunze ejo bundi nabitekereza ndabwo rwose ubu noneho tuzashimane uriya mubishop ugiye yararutse kumpamagara bishop Bosco icyo yampamagariye nicyo afungiwe byose bikora ukuntu iyi mihanda ari ikibazo gikomeye bishop yarahamagara arambwira ati hari ikiganiro cyaciye kuri youtube ya unika niba atambutse ikiganiro piyonoka yego umwana wagubaga mu itorero rya bishop Bosco umwana aza gutanga ubuhamya avuga yuko ngo bishop Bosco yamujyanye ikuzimu bishop namubwira se uyu mwana ntabwo asengeye ngo yarahasengeye ngo ariko yaradashobotse n'ibiki ubu ngubu ngiye gutanga ikirego ngiye kumufungisha yego kumufungisha yego mu gihe ntegereje ko amufungisha numva ngo we yafunze afunzwe kubera iki ngo amashusho y'urukozasoni afite ngo yo yajyanye ku yashatse we n'umugore we noneho iyi mihanda iriho abantu kugera na ba RGB nyuma yo gusuzuma imyitwarire ye yego yatesheje agaciro icyangombwa cyahawe itorero rye waba ushaka gushora imari muri YouTube ukinjiza agatubutse waba usanzwe ubikora ariko ukeneye ibanga ryo kugwiza umusaruro dutanga ubujyanama n'ubufasha mu bya tekinike ku bibazo byose bijyanye na YouTube channels tukanigira abantu umushinga w'ibyo bashobora gushyira kuri YouTube zabo zikababyarira umusaruro ufatika ku bindi bisobanuro twandikire cyangwa uduhamagare kuri telefone ubona kuri screen yawe Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubu Kirabove France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau Bakunzi b'Ukwezi TV na Gasaro TV turabasuhuje umerereye mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi ku wundi abari akagaruka twakiriye Theo Ukwezi TV tugiye kugana byinshi bitandukanye ndetse by'umumaro Theo ngo ayikaze msaza urakoze meze ute meze neza biri n'amahoro biri n'ubutengamare umunyabwenge ku Gasaro Suzi ko hari umunyarwanda wavuze se ngo Uzi ko aravuze ngo utazi ubwenge ashima ubwe mbibona ku bitekerezo by'abantu burya umuntu iyo akoze ikiganiro kikajya komenti wenda ijana hakaba harimo 95 zemeranywa nawe mpitamo ngo much respect hari abantu b'abanyabwenge hano hanze babutsimbanye babwiriranye twebwe rero kwa ko tuvuga dukiya dufite twa twa expose bakagira ngo turi abanyabwenge bwashye
Aya nacyo bitwaye utazi ubwenge ashima ubwe. Yego, akoko niko kukuri. Yego, warumeze neza. Ndashima Imana. Ndumva nahera kuri iyi ngingo, nubwo ari indi ngingo tuza kuganiza ariko reka mere kuri iyi ngingo teo. Mu kanya gato kashize nibwo twabonye reka nkwite mbangura ndabizi ufite n'uwa ya motoya. Kandi ndagushimiye kuba wemeye ko tugikora nubwo bitari byoroshye. Nibwo twabonye mugenzi wacu mu rugi sabe. Sabe, sabe azana akore byari bitegerejwe. Urumva abantu benshi bari bazaga ngo ariko isimbi Sabe azaza ryara azagaruka ryari. By the way ni mu bantu bishimiye ko Sabe yagarutse. Yego. Mu kazi. Ariko zi umuntu ari gukora nka buriya. Yego. Erega nuko ntaramenye ikibazo abanyarwanda dufite. Sabe buriya kariya ni akazi. Yego. Atunze umuryango we. Atunze abakozi bakorana. Ibyo yinjije bivamo imisoro y'igihugu muri make iyo umuntu kwishimira ko mugenzi wawe ibintu bitameze neza uburinjije yego ariko noneho Sabe ntabwo nge nishimiye gusa ko yagarutse nakunze n'uburyo yagarutsemo bakunze kuvuga ngo Sabe ngarihisha ngabe inyuma ya kamera hari ukuntu mu kiganiro avuga ati cyanyereka commentaire zanyu kumbona kuri kamera mbere y'uko nyinsore ikiganiro so umvaga no yari afite amatsiko yo kuza kureba komantere kandi abonye ni nziza cyane abantu benshi babyishimiye ubundi Sabe yakoze iki tuvugisha ukuri nuko wabibonye niko nagira ngo tuvugisha ukuri Sabe yakoze iki natwe twari benshi nabonye bavuga ko twari dutegereje hari abantu tuzi bahemukiye umuryango nyarwanda bahemukiye igihugu sibyo Sabe muri abo bantu ntabwo arimo Sabe yakoze iki niba hari ibintu yakoze by'amakosa umuntu utarakora ikosa nagiye hariya tumurebe sinshaka kubigarukamo sibyo umunyenga ibi ni ukuri ibisi ukuri havuzwe ibintu byinshi ariko niho hari akantu kamwe Sabe yavuze ati wenda ni mu biscotinga banyihanganire ariko yavuze ngo iyo uri umunyabwenge cyangwa wageze mu ishuri ntushobora gufata umwanya wawe ngo ujye kwirirwa usubizanya n'abagutuka sibyo yego umwanya wawe uburi busy mu mishinga mu bintu byunguka sibyo yego n'eso na Sabe atari mu mishinga ubona ataje mu isura nshya se uvuga ngo yarame n'imitsi yari mu gikoni byahiye aratwaruriye kandi yari ibintu bisukuye ko sikano kirimo ubwenge kirimo ubupfura kirimo asobanura ibintu kandi bifitiwe ati abantu Brian twakorana ikiganiro akavuga ngo iyo shapuri yego ariko ntibayibonaga kuko atari kuri kamera yashimiye umugore we ko yamusapotinze mu bibazo byose bikomeye na kera avuga n'ibindi bitandukanye yagiye amusapotinga mu myaka igera muri 11 bamaranye harimo ubwo niyo bari bari kumwe batarashaka na byemewe n'amategeko turashaka kumutwarira cyane yego arabisobanura avuga ko bagiye ku byagenze ko ashatse umuroya muri Amerika akadakura cyane kagaruka byose arabisobanura yego avuga ko umugore yabaye supportive kuva kera n'uyu munsi akaba yarakomeje abagara kandi kandi gakomeye kandi nanjye nemera avango behind every successful man haba hari n'uwo n'umugabo w'ibintu yari byakizeho hari umugore uwo aramufashije kubigeraho so ageze ku muryango we yasapotinze ko mbere na mbere yashimiye ko bamureze igikristo buriya ngo yakoze ari umuhereza ntabwo nari mbizi kandi ni inshuti yanjye twarakoranye ariko ntabwo nari nzi ko Sabe yakoze ari umuhereza so avuga ati ngiye n'umugaturika nakoze n'umukristu gaturika niyo mpamvu murambara nambaye ishapure ati Brian mwumvaga yinserereza ngiye yego so ikiganiro cye nyine yaje avuga ibintu bizima ibyo abantu benshi bibwira ko ari byo kujya mu manjwe yaba yagiyemo yego yego ndahera kuri iyi comment y'umuntu witwa mirimiri 047 yanditse ati oh ndanezerewe cyane imana ihabwe icyubahiro cyane kuba Sabe agarutse abasabiyusi muze twiterere hejuru twimenagure undi munsi arandika ngo ubundi si ubuntu nguwe cyane nuko ikiganiro kirangiye ntacyo atubwiye none se buretse gato bazitoze none se ibikiko cyari cyo gihe cyuko uza kutubwira ibyakubayeho none udukoze ibiki ako nakambira arongera ati mbega cyokora reka mbabwize ukuri abanyamakuru batiyerekana ibi bijye bibaha isomo ukaruwe ubwo ni ugaruwe ugaruwe kuri kamera koko no kutwiyereka kubera ibyago byakubayeho gusa ndagukunda polisana reka tubize izo comment zose cyarimwe imbere na mbere umuntu wumva yuko
sabe nta kintu yavuze muri kiriya kiganiro ndamwumva ariko maze kumva ko ari umunyamatiku ushaka amatiku akaba yavuze amatiku sabe avuga kiriya kiganiro ngiye nakirebye numva ibintu byinshi kandi by'ingenzi mita numva muhari munange ibintu bindeba sibyo yego kumva ari kuvuga ati mu myaka maze nkora nageze kuri ibindi vuza ko mu myaka iniri imbere nza maze imyaka 10 nkora nza bereke ikintu kiri nzaba naragezeho yego arabwira abantu ati izo smartphone mufite y'internete igihugu cyaduhaye ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga dufite twabyaza umusaruro ati kandi bimbabwira ni umuhamya kubera ko haraho byangejeje umuntu wumvise ibyo bintu nta kintu kirimo nuko nta kintu kirimo mutwe we ishakira amatiku nuko uvuga ngo hey none yagira ngo niba utumva ibintu by'ubwenge yarashubgaje kumva ibyo ibyo yisobanura ubu wagira ngo sabe yaze yavuge byagenze gutya ibyo karaka yavuze sibyo karara nibyo yavuze nibyo yago sibyo ajye muri ibyo ngibyo oya ibyo bintu yabisubije kuko yavuze ko umuntu w'umuhanga umuntu wageze mu ishuri ufite ibitekerezo bizima adata umwanya we asubizanya n'abamuvuga nabi cyangwa n'abamutuka kubera ko umwanya ukoresha mu mishinga imubyarira inyungu inyungu so uwo muntu nawe rekwa kadafite ku mishinga ibyara inyungu ye ashaka kuza kumva amatiku sabe akaba ntayo yagaragaje ko afite ntayo yitayeho ndamwumva so uwo muntu avuga ati sabe wanze kwigaragaza kirunuje kwigaragaza kutigaragaza mbere na mbere nta cyakirimo nta n'amategeko abihari sega cyara ko mu mukunda mujya mumubona nanjye bajya banega iminsi ngo nawe ngo ngwanze kutwiyereka shango uzatwiyereka ngo okay ngo kubwa reka nje nemere ko sabe kwiyerekana ngira bari kuvuga ngo ariko wundi kumva ngo ndihisha ubuko mumbonye ari cyahakoze yegura ikindi kintu kindi bishobora kumufasha buriya ama image cyangwa se amafoto ya Sabe muri iminsi ishize yarakwirakwijwe cyane ni byiza ko Sabe yigaragaza ari proud ejo atsavuga ngo ngo ngura Sabe ya foto twabonye ya Sabe ngo burasiwe ubu ni muhura uzabura ishuka ari we umusuhuze umuganirize ubuzima bukomeze sibyo numva nta kintu kindi kidasanzwe Hanyuma abandi bari bibaje bati ese ngira ngo agiye unabibona mu minsi yashize ati buse yazongera gukora content zirira z'abadamu barira ibiki nekereza ko mu kiganiro twacyumvishe yavuze ko hari umuntu yavuzemo ko afite byinshi ateganya imbere biry'ubwenge n'iki icyo kintu cyo nakimushyigikira kubera ko twese buriya ntabwo content nge nkuru uyu munsi rero nakoraga kuva kera haraugera kabona si sawa abantu ntibayikunze cyangwa se ntifuza yuko ibari brand yawe hari ibiganiro byiza tabe yagiye akora cyagiye bitabariza abantu bakavurwa bagize gute hari byiza byinshi yakoze so ngiye to be honest mu bantu na mbere yuko bira bintu byose bivugwa batari bari proud ya content yabari yabagore ntabari kuvuga ngo kwasabi n'ahandi hose kuri umugore ukaza kwirwa utubwira ibyo umugabo yagukoreye nuko byagenze ibyo bintu kubitambutsa ni content rwose iteye ikibazo isenye umuryango nyarwanda kubura umugabo kaza kutubwira ukuntu umugore yakuzonze nubwo wenda abagabo atari benshi babivuga ibyo bintu birangiye nabo ko bajera nabo nabonye baraje nabonye na mushuti wanjye Gerard Mbazi na biriya konti ayikora Gerard uri umuhanga inkuru yanjye izaba indi inkuru yanjye ariko yikuzaba inkuru yivuga kuko reka nkubwire njyewe nshobora kugirana ikibazo n'umugore twarabyaranye abana batanu abana batanu twabyaranye nge nawe reka tuvuge ko tugiranye ibibazo abana batanu ntungere ngo ntabwo tubazanye kuko aho yiga ku ishuri namubwira ngo uyu si papa wawe uyu si mama wawe yego hanyuma mfite famiye mvuka mfite abavandimwe aho rwose urimo ugenda ubateza ibibazo usenya umuryango nyarwanda iriya content y'abantu baza bavuga iby'iwabo n'abo bashakanye nuko byagenze gute kuba Sabe yayireka ashaka kuba yarabonye nyine kandi bayinenga kubera ko mu by'ukuri saga yabayeho ntago aricyo kintu yari ishingiyeho niyo mpamvu rero kuba yafata icyo cyemezo ashaka kureba nawe akikonsilita ugataraba niba abantu batabishaka niba biteje ikibazo why not nabyihorera hari akandi kano yongeye hati abaza abanuka cyangwa se abantu bamvuga n'abati ntago njye mbyitaho biriya mba mbyumva nk'igishinwa ariko imbwa yose imutse wahitera amabuye ukazabivamo n'ubundi buzima busanzwe twese tugira abantu batuvuga nese iki kiganiro ngira ngo ni bari abantu bari buntuke ubu aho gutekereza ikiganiro nzakoresha ntekereze kujya gusoma ku mateza abantu bindaze nabi nakitekereje ibizima bizanyubaka bizatuma abana banjye bajya ku ishuri babasha kurya ibyo bintu Sabe yasubije erega reka nkubwire mu bibazo bya mbere dufite hari ibintu bajya banga abazungu
una gufite ba caring ako byose ku da caring ba caring ko bagomba gukeringa ho ibindi bintu biraho kabyirengagiza ntabwo rero ngahungira nawe sabagiye kwita kuri buri bantu bose bagiye bamuvuga ya ubuzima bwahagarara ariko hari ibintu byinshi ashaka kuryanta mu buzima bwe ashaka kuryanta mu mwanya we akabyaza umusaruro rega buriya umuhanga aravuze ngo igihe n'amafaranga ariko ngende mera ko hari igihe rimwe na rimwe igihe kirutara amafaranga hari igihe time yacu ibihenze so ufate time yawe ihenze ugiye kuri buriya ngo ngo kanaka yakoze ibi kanaka yavuze ibi ibyose byakumarira iki Teo ngiye kuri aka kantu nagiye mbona nibitekerezo by'abantu ati ikintu Sabe asubije n'ibyubwenge cyane kuko byabaye nkaho yasubije gato wagiye ubona ibitekerezo ndabizi ko abanye ikiganiro avuga ku ishapuri byasaga naho avuga ko yavukiye mu muryango nago byasaga yavugaga ko yavukiye mu muryango wa Gikristo arirwa Gikristo akora ari umuhereza hanabuze gato ngo abipadiri Kari ariko na kajoke ngira ngo abantu bamwe uze kubira abese bavuga bati nyamara sabarasubije nuko abantu mutari kumva ati ni nko kuvuga ati ibingi bibyagiye bimvugwaho no kumbeshyera ngira ngo byari nka joke kuko abantu baba muri kiriziya gatolika iyo ugiye mu byo bintu by'imyemerere cyane kuba umuhereza yego kuba yama community yabo abakarismatika abaregio bituma ukunda iby'ubukristo gatolika so kuvuga ngo padiri ngira ngo karakantu ka joke kuko cyane cyasabe n'ukirebura sanga harimo n'amablage harimo n'amablage menshi so karakablage niko bitekereza ahubwo abantu no gusobanura kuri ya niko kuvuga wenda ati narabikunze ku buryo wenda nyiri umwana ntarahumuka ntagira igihe cyo kugira amahitamo natekereje ko n'abantu mu padiri ariko ntekereza ko kuba by'ubupadiri n'iriya skandali ntaho bihuriye niba aricyo n'abapadiri hari abapadiri bakora amaskandali bamwe na bamwe so reka nkubwire niyo dutangiye ikiganiro nakubajije ngo Sabe yakoze iki ntacyo sibyo Sabe ntabwo ari marayika ariko se nge ndiwe wowe se tuganire uri we ariko nyine byanshikiye nange bamvuga cyane kuvuga nuko nyine bigenda reka nkubwire ntabwo uzi akantu kajya kavuga ngo umva ngo usanga bamvuga ngo zamvuganire kuko numara kugenda nawe barasigara bakuvuga si ibintu bisanzwe se twese niba tuvuga nibyo ndi kukubwira ngo iyi si turimo nyine byagorana nyine ko byawe mukikira cyo bikagushyikira nyine ntuvugwe no nyine reka nkubwire itandukaniro wenda rihari ryacu n'abandi bantu nuko nyine byatumye ubuzima bwatumye twisanga ahantu turi expose yego tugaragaza ibitekerezo byacu imiryango yacu imwe n'imwe none se Teo ko hari nk'abantu ujya kumva Teo twigeze kubibaza mu bushize kuko kimwe udakunda kupostinga ngo umuryango wanjye byonyine n'abana ngahibaza ariko y'abantu batangiye kujya bagenzura akantu kose k'umuntu kandi nawe ubahaye umusanzu wo kujya expose buri kintu nicyo njya mvuga ni ese umuntu ari mu mihanda urajya kuzana abana b'umuntu urajya kuzana mama we urajya kuzana papa we urajya kuzana umugabo we azama ari iki katari muri ibi bintu rero ni nyine niyo mpamvu mubwira ngo wenda bino bintu ari kindi Sabe yavuze kindi gikomeye Imana irankoreye kuba nkibutse nawe uzi ntibaza hejo bundi ariko nakibaza ko mu yindi angle ebana iyi mihanda yarapfuye twe tukibitangira bino bintu twagirira content nziza yanatumye abantu benshi bayoboka iyi mihanda ahantu hasi mu y'amakuru Sabe yasobanuye ko agitangira kandi ko rikomeza avuga ati twari abantu bakeye muri abo nari ndimo twagirira content iri oriented ku bintu bizima ibi bintu ubona bya YouTube by'abantu by'amatiku byo gusebanya byo kwinjira mu bw'abantu ibintu bimwe biraza ubu ngubu nk'ubu gihe cyo kubwira cyarangiye nanjye nakoze variation nsanga nanjye ndafeyiringa inkuru za tele ku wa YouTube zabaye nkeya sibyo hano abantu bagenda kazana inkuru kareba kuko bavuga ngo umuntu yacukumbuye inkuru ava hano afata imodoka ye cyangwa aratega agira ubavu mu murenge wa Rugerero hariya hirya ari umuturage yumva ubuhamya bwe araza avugisha gitifu mu murenge atuzanira inkuru na kwa gufasha batubwira bagafasha n'uwo muntu ubona koko n'umunyamakuru azi ikintu gifatika ariko ubu umuntu aragera nkubwo mu gitondo arabyuka akajya kuri kamera akavuga ibintu by'amatiku gusa niyo ibintu byo gutanga ibitekerezo nk'uko dushaka gukora ibiganiro simbirwanyije ariko byibuze ajya kuri kamera unavuga ibintu bizima sibyo nk'ubu reka nkubwire genza mu YouTube umwe
ahantu nkabanga yamaze kumbwira ko bamaze gutangira ibirego muri libu kwa bamereye nawe cyo nyine kuba wumva umuntu ubaye ikibazo kuri society kubantu bose kandi kubantu bose kuzuba bwite bw'abantu ibi bintu biri kwangirika ntagara ku ngutwe twebwe twatangiye YouTube bimeze sibyo so rero ibyo bintu sabe yavuze ko YouTube yariho content nzima niki n'ikomeye cyane twebwe wenda dukora ibintu dukwiye gutekereza ariko n'inzego zirimo njya mvuga ntibijyanye na YouTube bagira ngo ni ibintu bikora mu isi yigenga ariko nyimbo nari esheke inzego za leta sta setting uburyo nk'inzego zigenzura itangazamakuru kuko ndibuka mu minsi yashize bigeze kuvuga ngo RMC ama YouTube ya akora nk'itangazamakuru a registering ariko sinzi uko byagenze nyuma barabistopping banza ruko abanye nari menshi cyane byazateza ariko uko biri kose niba benshi cyane barasha ku rwego baruha imbaraga nyinshi cyane zijyanye n'uko bangana habe regulation habe uburyo ibintu bishobora gusuzumwa ariko kuvuga gusa ngo umuntu azaza kubera ko ashobora gufungura Gmail akabara na internet na kamera wese avuga ibintu bisenye umuryango ntekereza yuko ntaho twaba tugana twaba dufite umutekano kubera ko abasirikare bari kumba ibi z'igihugu barinda yuko umwanzi ya hotel abaturage ariko umutekano muri twebwe imbere tutawufite ntakintu byabimaze ngayo nguko rero ndumva yanavuze ko ngo vuba cyane azazana umudamu we wenda nacyo urangiza kundasaba utankubwira kandi kantu naje kubona nahise mbona ko reka nkubwire imihanda iriho abantu hahantu abantu uvuga ngo hari umubishop uriya mubishop bafunze ejo bundi nabitekereje ndabwo ari rwose ubuntu noho tuzashimane uriya mubishop ugiye yararutse kumpamagara bishop Bosco icyo yampamagariye n'icyo afungiwe byose bikora ukuntu iyi mihanda ari ikibazo gikomeye bishop yarahamagara arambwira ati hari ikiganiro cyaciye kuri YouTube ya unika niba atambutse ikiganiro pionoka yego umwana wagubaga mu itorero rya Bishop Bosco umwana aza gutanga ubuhamya avuga yuko ngo Bishop Bosco yamujyanye ikuzimu Bishop namubwira se uyu mwana ntabwo asengeye ngo yarahasengeye ngo ariko aradashobotse n'ibiki ubu ngubu ngiye gutanga ikirego ngiye kumufungisha yego kumufungisha yego mu gihe ntegereje ko amufungisha numva ngo we yafunze afunzwe kubera iki ngo amashusho y'urukozi asona afite ngo yo yajyanye ku yashatse we n'umugore we noneho so iyi mihanda iriho abantu kugera na banyere RGB nyuma yo gusuzuma imyitwarire ye yego yateshe agaciro icyangombwa cyahawe itorero rye yego cyasotse byasotse nyine ku itariki ya 14 cyangwa na nk'iyi minsi sibyo 18 nibwo nibwo cyasohotse 18 urumva ngo urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwatesheje agaciro icyangombwa cy'ubuzima gatozi cy'itorero Zerafat Holy Church icyemezo ukwakira iki cyemezo cyafashwe nyuma y'ubugenzuzi bwakozwe na RGB bwagaragaje ko iri torero ritubahiriza ibiteganywa n'itegeko by'umwihariko zimwe mu mpamvu zashingiweho mu kwambura icyangombwa cy'ubuzima gatozi iri torero harimo kubangamira amahoro n'umutekano bya rubanda ituze n'ubuzima byabo umuco mbonezabupfura imyitwarire myiza hamwe n'ubwigenge n'uburenganzira shingiro by'abandi erega kano gatwiko reka nkubwire mu bantu bagatangiye kandi kari kamaze iminsi kabishwe n'iby'insengero n'ibi mihanda byose byaraziye rimwe bigasakuriza rimwe abantu mu nsengero baratangiye nabo batuzanira ibintu by'amasikamu aho abapasiteri benshi nzi mu mujyi wa Kigali bagira abantu bakoresha bakoreraho ubufindo bw'ibitangaza umuntu agaturuka igicumba kazi Kigali bamuhaye ikiraka cyo kazamara ukwezi kose asengera mu rusengero atabona afite inkoni agenda bamurandata ariko noneho mu kwezi kwa kabiri kwashira akamusengera avuga ati pasiteri ati hano Imana ikijije umuntu wari ufite ubumuga utabona agahita areba ariko mu by'ukuri uriya muntu yararebaga ahubwo yaraje amara ukwezi kose asengera ahantu bamurandata uri kubyumva ari prank ngaho bapasiteri rwose njyewe njye nemera yuko Imana igira imbaraga sibyo ariko reka nkubwire
Ngenda abantu bakora ibitangaza naragiye ndanaverify. Nyakwigendera Padre Ubaldi nigeze nabona abantu bafite ikibazo cy'uburwayi mbere na nyuma barakize. Imana imuhiruko ridashira sinzi imbaraga akoresha kuko zingana sinzi uko nazita ariko nziko Imana igira imbaraga. Ariko noneho banze urebe yabikorera agashya. None se tewe banze nuko abikoraga yajyaga tuvuge yavuga ati nzajya ejo nzajya ihuye ihuye agahurira abantu baturutse imihanda yose hakaza bakize. Ariko ibintu wifungena muri kuwe by'abantu bawukiza kwaje niba ukize ubumuga dufashe ujye Gatagara sibyo. Niba ushobora gukiza abantu bari bagiye gupfa barembye jya muri kane CHK sibyo mu ndembe urumva muri Suez intensive usengera umuntu bari abaganga barushye babora babona abantu bapfa buri kanya ubereke nawe bitangaza aba bari abarwayi basohoke imodoka zibacyure batashye naho kuza ukatubwira ngo ureherana abantu ngo kwaje ukabasengera bagakira aya nge nemera ko umuntu ushobora gusengera abantu bagakira imbaraga z'Imana ndazemera birashoboka sibyo ariko abo nibo bakeya abenshi nabateka mutwe. None se Theo hari ikintu numvise kandi imihanda nakubwiraga bambihuje n'imihanda imihanda n'abakirahiza konti zimeze gutyo nabo barahari babizi kari amaplank. None se yashakaga gufungisha uwo ufite avuga kuri mwana wavuze ko yamujyanye kuzimu ngo yaramubeshyiraga ngo ngo umuntu yabananiranye ngo bafashije ngo baragoragoza ngarananirana hanyuma ajya akavuga ko ashaka kujya kumufungisha ko ngo ari kumusebya. None se kwambwira kuri gushaka umuntu kujya kumufungisha kwa kuri ari kugusebya noneho kabuje gukangisha abantu gushyira hanze amafoto y'ubwambere bwabo cyangwa se y'urukoza soni uri bishop nagarika cyakira muhama nibyo akekwaho ntabwo namunimiye hitaka icyo nakubwiye nuko nyine imihanda navuze ngo irimo byinshi yego shani hatari byaba byiza rero abantu tugiye twitonda rero kwitonda ariko nanone abantu ba amateka abantu bayagabanye rega bino bintu ugenda nibaza ngo tuzakorera reka nkubwire nk'ikintu kimwe birasabye yavuze ngiye nakunze cyane abantu bagitekerezeho iyo uri gutukana kuri YouTube cyangwa ahandi ufite smartphone sibyo sabe bivuze ati egera uwo muntu ahubwo kugira inama yuko iyo smartphone wayikoresha mu kwifitiye akamaro uri kumutuka ari kumekinga amafaranga aturundi urubyiruko rwo hanze rugeze kure genda ushyire komantere ku biganiro bya Sabi umutuki uza amafaranga yabayinjije ku cyo kiganiro noneho iki ni kintu taruzi nizo komantere ushyiraho hano wambajije ngo komantere zimara iki kuri YouTube kano baje Sabi komantere zituma zigira akamaro zituma ikiganiro YouTube igi highlighting mu biganiro birebwa kubera ko yabonye ko kiri interesting byanya byose yego okay nuvuga ngo komantere ukano komantari benshi niko YouTube ibone icyo kiganiro nk'ikiganiro kiri gukurura abantu benshi ikakirekomanda kukirekomanda ni gute ni kumwe ujya kuri YouTube kuri home ukabona video nyi video izubona ko izubona uko izitoranya muri kondisiko ikurikiza niyo ngi irimo so hari igihe uza kuntu kuri kunkorera uri kumfasha gukorera amafaranga umuti uri kunkorera umuti so umuntu ari gukorera amafaranga ibindi by'ubuzima bwa busanzwe bwa Sabe umugore we ahatuye abana be ntabwo bikureba niba ikiganiro yakuzaniye ugitanga ibitekerezo bijyanye nacyo naho gutangira kuzana kano gashati kapiya nambaye karashaje birakureba aho ikize wumva ibyo ndi kukubwira ni namuka nje kwerekana imideri uzabone kuvuga niba agapira kanje ari gashya cyangwa gashaje kuko ntabwo hano turi kumurika imyenda myiza cyangwa imibi sibyo. Ibitekerezo mfite kandi nabwo niwumva utabishimye unyomoza ukoresheje ibitekerezo numuka nuko ari cyo ufite nta kindi ufite utanga sibyo. So kumwe ronga abantu hari ibintu abantu biharaje kuma ngo Saga yaje ariko cyane utakungurana ibitekerezo mu bintu byubaka content nzima usereza ngo Dr. Rusango niho mba nagiye Dr. Rusango ntama oya ariko nakubwiye ngo ukite uvugisha ukuri no ntabwo ntereza mu buryo buri negative nakubwiye ko Dr. Rusa njyewe nyine nubwo biriya bintu ari ibintu shabisaba izindi mbaraga nakubwiye ko ariko njye mwemera sinakubwiye ko ntabwo njye kontekereza nuko nyiri cyose ngo ubu nta handi bagiye bagera kwa Dr. Rusa sibyo ariko se Theo ariko nubwo ubimbwira nubwo ubimbwira njyayo kenshi kubera ko ibitekerezo aba yatanze sibyo ntabwo ari private y'abantu yego ntabwo twirirwa dusesengura abantu arakubwira ibintu ubukungu
abanyafrika ubyo twatera imbere twagobotora ibintu nk'ibyo ngiye tewo none kandi mpamvu bizanye ni iyi abantu ko babireba hari ubwo ari amategeko nica nange kugusubiza no kuvuga ngo rusa azaje kwigisha bya bintu navuga bya politiki ni bintu by'ubwenge n'abantu bagakunze sibyo turi kugendana ariko nago rusa yazanye ubuzima bwe kuri iyi mihanda nanone hari abantu ngarukira turi ko no kubyita amatiko hari uruhande rwa amatiko hari n'umuntu ariko nge mbifata ngombwe umuntu zari buzima bwe kuri gato baze nkubwire hari nuza naho nibikorwa ari showbiz urugero rusa nago urumva sinzi wenda niba afite umufasha cyangwa abana cyangwa iki sibyo ntago urumva nibyo nubwira jistema ntagaraza tubwira ati ubi nibi nageze kuri ibintu achievement zanjye izi n'izi nibi araza kaguhereza content y'ibyo uri kumubaza ariko nzi neza ko rusa umujyanye mu buzima bwe bwite ntabwo yaguha sase uretse gato ikindi kindi rero uraza hano ku mihanda ukaza ku mihanda urumustari urumuntu wageze YouTube zose azengurutse urazwi aterega mureke mbabwire ati mureke mbabwire mwa bagore ati nimumenye gufata neza abagabo banyu ati ibi nibi ati kora ibi nibi kandi urugero uri kubivuga uri nk'agasaro n'urugero ntanze cyangwa uri tewo uwo mute warazwe ejo nibavuga ngo runaka yavuze ibi nibi bakabigusesengura si we wizanye ahubwo icyo navuga abantu nibahe abantu ibyo badakeneye ariko nuzu ukavuga abantu bakakuvuga nawe nje nago nzarenganya uwo muntu oya niwe kiraho karuba none se urabona muri iyi mihanda yacu iyi si yacu bari bavuga umuntu utaje kuri YouTube ngo yivuge njyewe cyane nabinenga ngo nimba umuntu aje YouTube ntazaneho umugabo we ntago nshobora kumuvugaho cyangwa ntazaneho umwana we sinamuvugaho kuko nari muri iyi mihanda n'ibigano byanjye ndakubwira ni niba ugiye gutanga urugero ngo nese umugore oya umugore we ntarimo ariko nimba waje nkawe bakaza bakakuvuga hama hamwe nyine nuko ya icyo uvuga nicyo n'umuntu ntanaza akaza n'umugore azamenye ko bose nyine aba abexpose nibavuga bazavugira so ariko ikindi kintu nshaka kuvuga hari ibintu bimaze iminsi bivugwa kuri iyi mihanda cyareka mbabwire mugende musesenguri mufate ibiganiro musesenguri hari ibyabaye ago hari ibyaba Bosco Empire bwereka bose bo ku mihanda bamamaze hari ba Gasaro kwaya mashene yose abantu bose bagiye batanga ibiganiro ikiganiro Sabe yakoze ukinenge cyangwa ugishime kirimo ikintu cyitwa IQ none se ubundi reka nkubwire naravuze ngo nuhakana urukwavu bavuga ko ruzi kwigira iki kwiruka ntabwo uyu munsi kubona biriya byaravuzwe si uko bitazwi ko Sabe ari umuhanga ni umuhanga pe hano ibintu hano ubwo ari uko umwanya wose amaze atavuga yari ari gutekereza nicyo nkubwira nta nubwo kuba yaravuzwe ari uko tutazi yakoraga content zimwe nziza abandi barujya bavugaga bati nk'ibingi umwana w'uyu abibonye gushyara gutya urugero sibyo kandi ko kukora arakoze rero ni nk'uko uyu munsi umuntu yafatana icupa nasinze akaza nanjye akabivuga nyine akamvuga nuko nyine turi mu isi mbi tujye tubimenya nta kundi ariko wenda tugana no ku musozi w'ikiganiro ntabwo ari ngombwa ngo umuntu abitindemo cyane icyo navuga cyo ni uko abantu bakoresha YouTube ubwacu habe yo kureba nyine ibintu bifitiye abantu akamaro kubera ko ari n'igihe nge dushobora kurenganya abantu bavuga bakunda amatiku ari uko ariyo twabamenyereje ukamenyereza amatiku yajya abura amatiku akumva byazambye akumva akeneye andi matiku kubwira kano nigeze kuzana umuganga zose urebe views afite views yari 1,000,000 kandi yigishaga ibintu byiza usibyo uzana umuntu w'ubwenge nk'ubu ngewe nzanye rusa kuri cano yanjye nzi ko aba bantu batamureba kandi ugasanga uzanye umuntu hari ibyo wabamenyereje nyine nibyo nkubwira none se nagiye kubimenyereza byagenze bite ni ukubera yuko iyo nzanye iby'ubwenge ntabwo mubishaka tubwizanye ukuri murashaka byakoranye ibiganiro yego abantu bakambwira bati ibintu bintu wabyihoreye ukatwizanira ibi nibi yego kubera iki nibyo bamenyereye ariko nk'ubu ngubu ibiganiro twakoranye na tewo nzi neza ko je suis sur le certain mwarabikunze sibyo kandi tewo yatanze ibitekerezo mu buryo buri ordonné
buda kuri umuntu nabi budasigiye budasenyuka nabo nago bisaza biraba byinshi nabo ngo eh urumva niba utarasara n'uzabasara muri abantu basaza hano hanze ngo bariyongereye kwese nyine turimo ariko impamvu wenda ba wowe nyine nahegekereje twabere cyane kukigero kitarakabye kanitahiri eh akanyuma soreza nabanye hada bagirira ama umufadi wese abati uwo akabyara wati imihanda akatari myiza umudamu wawe wa muri nzi imihanda aho yavuze ati za wese kazamuzana eh yavuze sha mwabyihore yabivuze anabisubiramo ariko ntagazigera muzana biriya nzamuzana sibyo ati kuko no umuntu supporting akabisi oya biri ikintu babyita umva babyita mind game mind game nokuvuga sibyo nokuvuga nuburyo kugaragariza ko umugore asabe nta kibazo yanaza yanabyemera kandi cyose gihari hakurutse biri ngo nakara umunyabwenge nize naguze hawe yavuze ngo azabigarukaho nibi cyose abisobanura uzategereze erika ariko nkubwire ugomba kumenya abantu muri kuganira ukamenya n'ukuntu batwara batwara yeah okay yes imana ishimire ko yawe numubona uzahamagara hano nsaba imbabazi numubona kuri kamera za Simbi TV nzo aka kabuza uzahamagara nsaba imbabazi nzongera ngace nko nzaza ikiganiro mbere ko dutangira ikiganiro nzapfuka amasaba imbabazi sawa akoze kukina Teo amugereye inama wese ayewe kuyigira uvugishije ukuri mu bihe bishize byose urumva saba ari uko kugirwa inama ko iyi mihanda uko yayibonye akwikuza n'umugore we ni ikibazo gikomeye nabonye nyine na namugira inama bati watubabariye koko uwo mubyeyi ukabumuritse kandi koko reka mbabwire mwabantu harajya avuga ati ko mutaza ku makamera harabahanga bayo reka nitahire sindi umuhanga wa kamera sha wa mugani simbizi ubu kwa tutaziza rwose nibyo byose nyine mva natwe tujyaho nagaruko turabahanga reka nitahire se turabahanga reka nitahire muramuke muramuke warahe na gamara muke nimwiriwe batagiye tubahoza ikiganiro zindi kubwira bahe eh wa mugani mwiriwe muramuke bitewe na ubara hari ababyutse hari abagiye kuryama hari abari kumanywa so ntuzi ko imihanda abakurikira ibiberaho bari hirya no hino kwise urakoze cyane Imana igwe umugisha Imana ikiza andukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe nta gucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kugushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabyinzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels kubindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro imbere yawe